ndakubwiza ukuri, yazaga buri gihe namusomagamo, iyo yazaga yari nko mu mihango y'abadamu, nahitaga mbimenya, nahitaga mbona amarira, nahita mbona ukuntu yihebye, nacitse intege. Mumaze imyaka irindwi. Imaze imyaka irindwi. Nacitse intege ndavuga, ndasenga yahe. Ndamubwira iki se? Nonese mbega ni hahandi wowe ujya mu nguni yawe ukumva kabisa rimwe na rimwe n'ukuri uri muri vide uguma n'ahantu na hamwe uvuga ngo ndatsikamiye hanyereka ko nkomeye none ukavuga toke reka ntegereze biri mu bintu muri nko mu mwaka wa karindwi kabisa nacitse intege ariko mu mwaka wa tugize anniversary y'imyaka icumi tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uramahora aho muri hatandukanye ku isi ndabasuhuje kandi mbifurije ikaze ku Isimbi TV ubushize nababwiye ko ikintu gikomeye umuntu akwiye gutunga mu buzima kumva yishimye ari inshuti cyangwa se abantu ariko nanone umugisha ukomeye nanone hanze yuko umuntu yagira urugo rwiza cyangwa se umuryango mwiza nagakiza cyangwa se kuba mu mana nibyo kabisa Olivier ndabeshye ntabwo beshye kabisa wabikozeho turi kumwe na Olivier Nzaramba ni umuririmbyi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana asanzwe aba mu Bwongereza ariko muri iyi minsi ari mu Rwanda turaza kuganira byinshi ku buzima bwe ku muziki n'utundi tuntu dutandukanye nizere ko mwebwe murimo muramureba mumeze neza niba mutameze neza kuri mwebwe mwihangane mwumve mukomeye Olivier nizere ko umeze neza ndashima Imana kabisa biragaragara gitare pe yego reka ntangire mu congratulations mu minsi yashize bari barutse abana batatu beza nuko turahimana icyubahiro rwose ni inkuru ikomeye turibuze kuganiraho nyuma y'igihe kirekire yaramaranye n'umugore we bategereje igisubizo cy'Imana nyuma y'imyaka cumi na bategereje nyagasana yabahaye abana batatu icyarimwe yabategereje ni ishimwe rikomeye riri birenze uko babivuga urumva nawe gutegereza iyo myaka yose hanyuma Imana yarangiza ikagukubira gatatu unavuga ngo umpaye n'umwe Imana nagushima urumva ko n'ibihe birenze uko umuntu yabivuga hari ikintu nabonye biragoye njye niyo mpamvu najyaga mbona cyane cyane ababyeyi bibaza Olivier na madamu ukuntu umukorera Imana kuki kuko bari bazi ukuntu kuba umubyeyi bimera hari ibintu utakwifuriza undi cyangwa umuntu atakumenya uko ari mpaka ubigezemo natwe rero nibyo bihe turimo byo kwitwa umubyeyi byo kwitwa papa byo kwitwa mama so turashima Imana cyane ni ibintu biryoshye cyane reka duhere gatoya ku muziki we duhere uko naciyemo nk'amezi atanu cyangwa atandatu ntabwo nibuka neza tuvuga ku ndirimbo yitwa humura wakomaza ku bintu nk'ibi ngo ariko simenye ibyo ari byo kandi uti kigerageza icyo ari cyo cyose wacamo ibibazo wanyuramo humura byiringiro biracyahari hari ugutabarwa Imana iracyakora icyo gihe nicyo niyo angwa wabivugagamo ariko ntabwo nasobanukirwa ibyo ari byo kumbi byari ibingibi rero nta n'ubwo nkeka ko hari ahantu bihuriye nta hantu bya kuko nayikoze mpumuriza umuntu mbona wihebye ariko wenda wasanga umuntu nanjye ari ngiye ari ukuri imana guha indirimbo nabonaga ari umuntu wihebye n'umubonaga mu buryo kuko ndabona umuntu mu nguni noneho umushaka umusubizamo imbaraga ntaho byari bihuriye cyane n'ibi kuko nanayikoze mbere nayikoze rwose tutaranatwita ariko ngira ngo nanjye yarampanuriraga kuko nayikoze muri icyo gihe nayikoze muri hafi muri 2017 igiye kurangira na ngiye mu Bubiligi ariko mbura umwanya wo kuyikorera video mbura umwanya kugira ngo ayitunganye neza ariko tugeze muri bino bihe bya corona
uretse ko byabaye umugisha kabisa uri munda. So Imana yemera ko mfungu nyisohora icyo gihe. Uyu nanjye yarampumurije. Hari n'abandi yahumurije uko byagenda kose kuko nabonye iri mu ndirimbo muri iki gihe zawe yakurikiwe cyane. Ndebye n'amakomantere abantu bayishyizeho kiragiye tuganira. Haciyemo igihe tutaganira. Ubwo n'umuntu umwe natureba yihebye namubwira ngo nahumure. Haracyari ibyiringiro, haracyari ugutabarwa kw'Imana. Olivier, duhite twinjira mu kiganiro duhereye ku muziki. Nyuma yaho wakoze indirimbo yitwa Arakomanga. Yavuye hehe yo? Arakomanga rero na narabanje ndeba ku buzima bwanjye cyane ndeba ukuntu nge nakishijwe sibyo. Ntago ngende umwana wavuye, ntago ndi umwana wa pasteur kanaka, ntago ndi umwana wari uvuye muri famiye ikijwe cyangwa uvuye ngo nabonye mama na papa bajya gusenga, yego bakunda Imana barayubaha. Nge Imana ya nayinjiyemo mvuye mu bintu byinshi. Nabonaga bigoye ibyo urubyiruko rwanyuzemo. Umuntu wese ibyo bita ngo ni umunyabyaha, umunyabyaha wabaye mu isi abazi ubuzima bwanjye. Natangiye akaba rifite imyaka 25, nanyuze mu bihe byo kunywa ibiyobyabwenge, ibyo bita urumogi, ibyo ndabizi generasiyo ukuntu yari yifashe. Ubuzima bwo mu tubyiniro, iyo ufite utubyiniro hazamo abakobwa, yego biyubashye, hazamo abo twita indaya. Njye niko kuko burya sinkina bitindaho cyane kuko burya nkeka kumuhaye chance ukamubaza kuki wabigiyemo, kesha ashobora kuba hari andi mateka abiri inyuma. Rero bituma numva ashaka noneho mbonye ukuntu nabonye ubwo uruhukiro nyabwo, maze kumenya Imana. Nubwo nta kintu nari mbuze mu buryo bw'amafaranga, wenda sinari ifite menshi, ariko nari ifite amuhagije yo kurya, yo kunywa, yo kwambara. Ubuzima bwa gisore ntabwo nari mbubuze, ariko nasanze icyo kintu cyose muri ibyo bintu byose nanyuzemo, yewe abakobwa beza iyo ni mutoya, ibintu byose binyuramo, nasanze nta kintu na kimwe ntibihaza umutima paka uwe na Yesu. Noneho rero iyo ndirimbo niyo mpamvu navuga ngo Yesu ari ku muryango, fungura yinjire, kandi ngwino ukuri wifekinga. Ntago ashaka abantu bari parufe, kuko nta muntu uri parufe, kuko nta muntu uri parufe. Niwe wenyine wakumva ushobora kujya mu cyumba cyawe kabisa fusabe isi yakunaniye, ukamuhamagara, niwe wenyine wakumva. Nayo nayo rero ari ku muryango, ufungura yinjire. Niyo narangirijeho, mbere yuko umugishuza. Rero niho revelation yavuye, yari message ivuga butumwa kuri abo bantu bose, wenda bajya babona abantu bo muri church. Imana yari ifite ukuntu hari ahantu yamuvanye naho yamugejeje. Ushobora kundeba ukavuga ngo Olivier ni umuhanzi w'indirimbo z'Imana, hari unzambenya gutyo, ariko ntabwo uzi story yanjye aho Imana yamvanye. So numva nshaka kusharinga. Burya iyo ugeze muri resitora nziza ukarya ibiryo byiza, uyu uri umuntu mwiza uba ushaka kuvuga ngo ibiryo ni byiza nawe bigerageze. Arakomanga ni indirimbo imaze amezi ane hanze. Link iri hano hasi mwaba muyumva mu gihe Olivier kibasobanurira ibi ngibi. Hanyuma Olivier, reka tujye nyirizina kuri bwa buhamya navuga ngo bukomeye bw'uyu mugisha muherutse kwakira mu muryango wanyu, kuko ntabwo ari wowe wenyine, ni wowe na madamu. Rwari urugendo rumeze gute? Imyaka cumi na ntabwo nibuka imibare iri inyuma y'icumi mutegereje urubyaro. Ni ikintu gikomeye mu miryango, by'umwihariko hano mu Rwanda cyangwa muri Afurika muri rusange. Iyo abantu bashakanye bakabana bakamara umwaka umwe ibiri, biba byatangiye gukomera imiryango n'inshuti n'abavandimwe n'abo musenga n'abo muririmbana, bibaza bati ni iki cyabaye? Pressure ikazamuka. Rwari urugendo rumeze gute? Rwari urugendo rukomeye. Urumva buri gihe ukoze mariage ikintu wumva ubundi muri auto uba warangije no kubishyira muri picha y'uko kizakurikira. Hoze mariage igikurikiyeho nzabyara, ukabona wabyaye, ukabona wabona ufite utwana kimwe imyaka 2-3, ukibona ugafite,
ukibona umunsi umwe wabajyanye mu ishuri nicyo kintu gihita kiza mu bwenge bwawe cyane cyane yari projet wumva kuko ni projet buryo ubundi umuntu akora uvuga ngo ibindi byose bigiye hasi giye kubana n'urugo rwanjye mbyare nkorera umuryango urumva rero umwaka wa mbere burya ubuti ni normal singi ngenyine mu mwaka wa kabiri ugatangira kwibaza cyane cyane hagati yawe na madamu bigenze gute mugashaka kugereba ikibazo cyaba gihari se nitwiha umwanya se dufite stress saho nituva mu tuzi twirukanka tukaba muri mugashaka kugira ngo muhe abantu aho bipfira ariko noneho bizamutse bikagera ku kwezi umwaka wa gatatu niho utangira rwa rugendo utangira kwibaza mana yanjye ko tubitinze muri icyo gihe ndibuka ko ntabwo hari mushiki wanjye mutoya kabisa twari yamaze gukora nayo mariage ukabona abo batoya bashiki bawe bato barabyaye kuri kote ya madamu nuko abo mwagiriye mu bukwe babujemo barabyaye aho hose ugatangira kwibaza ma kuki ngiyewe wanyibagiwe icyo gihe rero nicyo cyariye bigitangira byabaye ibihe bigoye noneho nk'umugabo ugomba ufata decision ikintu cya mbere ubwo sindavuga mu buzima bwacu bwa gikristo ariko nkanjye nk'umugabo decision nahise mfata nahise mvuga ngo ikintu cya mbere ngomba guproteje umugore wanjye mu myaka itatu ngomba kumuproteja nkamukuramo pressure pressure yo kumva ko kabaye urumva kuko n'amagambo ku ruhande batangiye n'amagambo avutuye kuza wumva ku badamu bayumva rwose no muri societe yumva atakifitingamo neza nuko rero ntangira kumuha iyo security ndavuga reka nkubwire ntago ntiwumve ko njye twakoze mariage kugira ngo umpe abana kuko abantu umuntu abahabwa n'imana njye twarakundanye ibindi byose bizaza n'imana izabikora ibyo tubasha kwiha turakora ibyo sawa ibyo tutabasha kwiha ntabwo tugomba gukora proje y'imana ikindi kandi tukabishyira mu ijambo ry'imana aho niyo nahingiye kuvuga muri ibyo bigeragezo niho twahise dushyira burya ibigeragezo byose sabe umuntu anyuramo icyangombwa ni fondasiyo uhisemo kubishyiraho noneho tubishyiraho kuri fondasiyo y'imana ndibuka umupasiteri wacu mu Bwongereza muri ibyo bihe yaje kudusura mu rugo noneho atuganiriza cyane ku kintu bita igicaniro kugira igicaniro mu rugo atubwira ati igicaniro igicaniro ni ahantu uhurira n'imana aho hantu rero ntabwo ugomba gusengera ku buriri kwa kundi upfukamye fata niba ari saro yawe aha gahunda imana yihe randevu nk'uko n'ubundi niba ari saa kumusenga ubyuke wiborose witunganye uze ku gicaniro n'imana yawe utangire gusenga noneho icyo cyaradufashije cyane n'amadamu muri ibyo bigeragezo kuko yavaga hanze ndakubwiza ukora igihe yazaga buri gihe namusomagamo iyo yazaga yari nko mu mihango y'abadamu nahitaga mbimenya nahitaga mbona amarira nahita mbona ukuntu yihebye nkahita mukomereza mu ijambo ry'imana burya hari amaverise iyo uba muri icyo gihe gikomeye nk'uko harimana afite ukuntu aguha amaverise
aha ni nta kigerageza Imana yaduha kirenze icyo twe twahanduringa niba yaraduhisemo kuba ari twebwe tugiye gutinda muri muryango wanjye kuva kuba tuvukana bose nta n'umwe watinze nkuko natinze mu muryango wawe nta n'umwe watinze nkuko watinze Imana ikahitamo ko nge nawe tugiye gutinda iraza kuduha ubuntu bwo kubistandingamo n'ukuri Sabe naba umugore wanjye n'umugore wanjye kuva saa kumi saa mu gitondo twiberaga ku gicaniro dusenga saa imwe rwose nkamubera pasiteri nkayenge nabaye pasiteri w'umugore wanjye rero nigisha ijambo tukariganira kandi nawe umwuka w'Imana akatuba hagati akadukomeza bya bindi byari bimeze nk'amarira bigakubitwa hasi bigacuba ariko ntibibuza ko nuza kujya hanze uri buhure n'amagambo y'icantege uri buhure nakubwira ariko se harabagira ngo bakavuga ngo yengo isitari yanyu y'iburayi ngo umuvuga ngo ugiye kubanza kubona mwaye ngo hanyuma nzabyare nyuma y'imyaka runaka ngo ibyo ni ibiki mutuzaniye urumva batazi ikibazo mwahuye nacyo ibyo byose ni ibigeragezo hari igihe madamu yabimbwiye ejo bundi urumva burya nawe ni ibintu yabaga ari yarigumishijemo ku giti cye wenda kubera ko yaza nkahita mukomeza ambwira ati nigeze kujya ahantu ati njya ahantu mu bukwe ati abantu batazi ko nahari nta n'ubwo warunzi ati abantu batangiye kuvuga ngo burya umugore utabyara ngo nta gakira afite ngo imbere y'abantu kuko se wavuga ko umariye icyo umugabo wawe wavuga ko umariye icyo umuryango wawe urumva rukundo satana atera ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga ibyo bintu nk'ibi bibaye wiyereka barera guhamije wiyereka barera guhamije burya niba nta kintu gikomeretsa cyane nk'amagambo urumva ijambo rirakomeretsa burya ibuye wajya kwa muganga ukanabyibagirwa ko ariko ijambo riragukomeretsa rero muri ibyo bigerageza niko nakubwira pe biraza mu gutegereza bisaba kwihangana urategereza ukagera ukumva urarambiwe kandi Imana iri hejuru ntiwayikomangira ubundi urisabe nagushakisha uri hose warisabe oya uyu munsi kabisa nyumva ariko iyo uri mu Mana ikindi cyadufashije ni iyo ugize Imana ni ukuri iyo ugize Imana ni nabyo wenda umuntu yajya yigisha yabwira umuntu witwa kwazi Imana cyangwa itorero itorero ritarimo gufekinga itorero rikakubera umuryango umuryango ukaba ukumva urakisepti bakakwakira ukuri kuko burya Sabe ntabwo nagufekinga umutima burya imitima iraganira umutima uri mu buryariye n'umutima uri honete birikora ikindi cyadufashije ni umuryango w'Imana ikindi ni umuryango mugari haba kuri kote ya famiye yanjye haba no kuri kote ya famiye ya madamu baradusapotinze pe famiye yanjye nkundira umugore baravuga ati ni ukuri Mana uyu ni umwana wacu ibyo bimuha kuba aguwe neza famiye ye nayo bigenda gutyo ndumva wenda mu magambo make ariko nakubwira mu bigeragezo umuntu yagiye anyuramo cyane cyane burya n'iby'amagambo ikindi nibyo gutekereza noneho hari n'igihe nawe ugera ahantu ukumva nko mu ma eglise cyangwa se mu matorero urumva mugira inama z'abapapa ukazamo urumva kuri mariye inama z'abamama adamu akajyamo ariko noneho ukajya wibaza uti ndi papa nde ni ibintu wibaza binyura mu mutima wawe ntugomba gusiba kandi ugaparitisipa uko ubishoboye ariko icyo ni ikintu kiguma muri wowe ni papa nde ni mama nde muri bake numva
ko tugenda tuganira wenda ariko ni mu ncamake umucamake ariko reka twumve wenda mu myaka 5 ya mbere umushinzi urugo hashize imyaka 5 kwa kunda abantu baba bizihiza ngo imyaka 5 irashize hari ukuntu abantu bizihiza isabukuru mu byiciro 5 10 15 20 25 yibyo byatangiye kujya kuri yubire yo byatangiye kuryoha mu myaka 5 ya mbere mugitegereje kwihangana ku mutima n'inyuma n'ibiganiro hagati yanyu n'Imana byarakomeje niki cyabafashije muri make mu myaka 5 ya mbere sabe ndakubwiza ukuri ni ikintu bita ubuntu bw'Imana ubuntu bw'Imana kwera ko ntago nigeze impagarara gukorera Imana madamu ntago yigeze hagarara gukorera Imana koko twahe turi muri activity zitorero njewe urumva nari ndumuramyi ariko noneho ndi no mwitsinda rya witabinginzi madamu nawe atubana mu itsinda rya binginzi abasenga besengera itorero gutyo so tukaba muri ubwo buzima akava ku kazi kwa kane tukajya muri iyo gahunda yo kwinginga nge kwa gatatu tukaba wenda nagiye muri practice kwa gatandatu gutyo ku cyumweru tukaba cyane cyane twabaye muri iyo gapu yo kuba busy mu gukorera Imana noneho hagati yacu natwe sabe ntago nakubeshya n'ukuri hari umunezero hari umunezero twatwara celebraga ikindi kandi n'ukuri Imana yaduhaye ntago ntago twigeze tugira wa munkanyari Imana iduha ubuntu bwo guselebra n'iby'abandi doko ababyaye tuba busy pe tuba busy ahubwo n'igihe washidukaga iyo myaka igeze ukavuga ugahita utsa nkaho wongeye kwitekerezaho imyaka itandira shize ugakora ibikenewe byose mugakuye kwa muganga mugakora amateste kugira ngo murebe niba body zanyu zimeze neza bakabwira bari biti biri okay tugahozanye kuko buri ikintu cya mbere nabonye ki breaking cyangwa gicagagura iyo migozi ni ya communication ya communication uganira n'umudamu wawe kambwa ati ndabona umusozi umaze kuba kabisatana nawe ukamubwira uti humura no kuri Imana twizeye Imana dukorera ntabwo izatwibagirwa ikindi bujya sabenge mu kintu cyari cyadukomezaga muri ibyo bihe byose nuko muri ayo maperiode hari ibindi nanone ugenda ubona Imana ikora bikomeye nanone kibazo utari kose Imana wowe wakoze ibi wananirwa no kumura ubyaro muri amaperiode niho ari njyewe nabuze belle mère na nyuma mbura na muzehe wanjye hako muri ibyo bihe byose tubona Imana ikomeje guprovidinga tubona Imana ikomeje gukora imirimo ikomeye ndavuga nti Imana yakoze ibi ngibi n'ibindi izabikora ntajya mubwira nti mbabarira tujye turebe ibyiza Imana yakoze urumva biraduha imbaraga zo kugira ngo tubashe no kugera no kwizera ko nibyo bindi bizakurikiraho ubwo buryo rero bwo guhangana n'intambara y'amagambo ya magambo yavaga hanze ya magambo yavaga mu bantu swatije no shaka gusanga no mu bwo mwasenganaga naho yararimo kuko ba muntu no umuntu ya magambo ya ntambara yavaga hanze yanyu kuko ari ntambara zishobora kuva muri mwebwe nk'abashakanye shaka kurakaza madamu cyangwa akakurakaza kubera yuko icyo kintu nyine cyo gutegereza umwe amaze kurambirwa ni gute mwahanganaga nayo imbaraga mwazivomaga hehe ikintu cya mbere twakoze no burya hari ukuntu ubuzima sabe nubwo igikuta cyaba kitagaragara ariko ushobora kugishyiraho ni ukuvuga ngo ntago twigeze twita ku byo abantu bari kuvuga ukuntu rero ukuntu ubyirinda nawe ubwawe ugomba kumenya ko mu buzima bwawe nta muntu ugomba kuvuga nuko ukavuga uti niba mu buzima bwanjye nta muntu njye uri mu mutima wanjye ndi kuvuga ngo kanaka yakoze ibi ngibi so nanjye ntago nzemerera amatwi
y'ibinci intege. Ndibuka ko ari gihe wagerega ahantu kumva abantu bavuze abantu bakubwira ati twumvise ahantu mu bikiro muri ahantu babataramana. Urumva? Hahita mbwira umuntu ni please ntabyo ushaka kumva iyo bintu. Agitangira kubimbwira ntabyo ushaka kumva. Kubera ko ni ukukubabaza gusa nta kintu bizo byongera. Gihorere rwose. Ibitanyubaka please wikwirirwa ubifungwa kuko ndabiratuma amenya uwo muntu bitume n'inkubona shobora no gukata contact nawe ndabitari ngombwa so please tubyihorere so ari ukuntu rero ukata ikintu kitarakugeraho kugira ngo wirinde kandi mukomeze kwibera muri ubwo buntu bw'Imana biri mu bimwe byatumye sinavuga ngo wenda kubera kenshi umuntu yabaga ari na busy ariko biri mu bimwe byatumye wirinda nk'uko ari kuvuga ngo ingendo zitari ngombwa muri kino gihari hari ibintu wirinda kuko uzi ko hari igihe bishobora kukomerekezamo ariko ni ukuri nuko ibintu biriya mbona biri toxique biri toxique twagezaga kubyirinda biri noise bire Olivier umuntu ni umuntu yego nubwo ubusenga cyangwa se ugirizuze gute ni kwa kunini umuntu arwaje umuntu asenga hari igihe gera gacika intege akabivuga ko Imana ihari ni ryari igihe cyageze ugacika intege ukavuga uti ushobora kuba utangiye kuba umusozo ushobora kuba utangiye kuba muremure cyane kumurira ugacika intege nawe muri wowe wewe ukabihisha madame ariko ukavuga uti ndumva aho bigeze noneho nange naniwe buriya rero natwe abakristo hari ukuntu ukunda numbers hari numbers zikunda kuba prophetic hari imyaka itatu imyaka irindwi tukafata umwanya ugasenga twarasenze pesa twafashe umwanya twari twirizaga buri cyumweru dusengera urubyaro twafataga wa mwanya wo kuvuga ngo reka tuve ku buriri tutwiryamire ku karago twiryamire ku itapi dushaka Imana so ukageraho none ukexpectinga ati muri karindwi tu Imana irasa kunyibuka nk'uko bana ku munsi wa karindwi hari icyo yakoze 7 days n'umwuzuro w'Imana Imana hari ikintu iri bukore muri icyo gihe sometimes waba unamaze igihe wiyiriza usenga ukabura nijwe kabisa ukabura n'inzozi ukabura n'inzozi ziguhumuriza kumva Imana isa nkaho yicecetse kumva Imana isa nkaho none ugatangira gukwestioninga se ndayikorera nk'uko bikwiye se ndasenga nk'uko bikwiriye nkanjye rero cyane cyane kubera ko n'umuntu ugira ukwizera iki cyose nabaga naremyemo umugore wanjye ibyiringiro kuri uwo mwaka kabisa kuri 7 years turangije turangije mariage nacitse intege mumaze imyaka irindwi nacitse intege ndavuga ndasenga yahe ndamubwira iki nonese mbega ni hahandi wowe ujya mu nguni yawe ugacece kuri kumwe n'Imana wenyine kuko mu kintu nanze kwerekana ku mufasha wanjye ntabwo nigeze mwerekana weak side yanjye mbega ubumuntu bwo kumeneka kwanjye kuko nabwo nibimwereka noneho nawe arahita agwa hasi we aba yoroshye cyane kurushaho ndavuga icyangombwa abana ni ukubikora ni njyenyine nkajya mu maso y'Imana rimwe na rimwe nkanaceceka nacecekaga kabisa nkumva nta nubwo mfite andi sengesho mfite yo kubwira Imana nkumva ibintu byose nagomba kubwira Imana narabibwiye aho nacitse intege ikindi ari nko kuko twa tundi tuba muri muri mu biterane wenda ibyo ngibyo ndabibwira kugira ngo impamvu natwe turi gukora iki kiganiro ni kubw'umuntu undi nawe mama umupapa ingo zimaze imihimu y'ibyo ngibyo kaza sibyo ukumva ubuhamya bw'abantu Imana yagiye igenderera nyuma y'igihe kinini
mama akaza akavuga ati rwose naraje nari mu giterana bangaha ndadwa nasengera Imana yabicamo abo nzabyibagirwa igihe kimwe twari turi mu Bubiligi noneho potre itwaza yaje muri iki giterane twari turi muri zanyo mu Bubiligi asengera abadamu batwite nonako ni ibintu biri prophetic akora abantu batwite kugira ngo babe hamwe n'abadatwite kugira ngo babega kibi kimenyetso cyo senga so anga you have ibyiringiro biri full byazamutse kastege ukavuga uti abantu uyu mwaka ni ngiyewe mwaka ni ngiyewe expectation is ravuna bikarangira bifasha ubu noneho ugatangira rero gukwesha ninga nyine uburyo ubayeho ni imana ukumva kabisa rimwe na rimwe no kuri uri muri vide ubuma na hantu na hamwe uvuga ngo ndatsikamiye hanyereka ko nkomeye none ukavuga uti okay reka ntegereze so biri mu bintu muri nko mu mwaka wa karindwi kabisa nacitse intege ariko mu mwaka wa tugize this anniversary y'imyaka icumi ndamubwira nti ngwino tujye tumaze igihe dutekereza tukasenga tureka tugende tunezerwe muve ahantu mutuye tuva ahantu dutuye mu Bwongereza tujya mu gatawuni gatanu mu Bubiligi tura kabisa n'umufasha wanjye nta kindi kintu dukora tubyuka tugatembera tugasenga tugaseka tukaganira yego mwumvise urugendo rwa Olivier mu buryo navuga ngo buhirinye kuko ari kumwe n'umudamu bagenda noneho buri wese atubwira ukuntu kigiye kuri ku musozi runaka uko yabyitwaragamo hari ukuntu ugera ku musozi hejuru uziko ugiye kumanuka kongera kumanuka kazamuka mujya mu Bubiligi ahantu muri uwo mujyi muri iherera muraruhuka mu mwumvaga mushaka guhura n'Imana cyangwa mwashaka kujya gusanga mwibagize ibyo bintu byari hanze yanyu twumvaga cyane cyane buriya hari ikintu nabonye Isabe hari imbaraga ziba mu gushima ziba mu gushima ukavuga ngo ke nubwo hari icyo ndafite ariko hari icyo Imana yakoze mu buzima bwacu tumaze 10 years sabe uzi kubana n'umugore wawe imyaka icumi muti okay mushobora kugira ikintu mutumvikanamo ariko mu mutaratongana ngo nta kintu mbega murapfa umeze neza nta numwe warwaye muri icyo gihe mukicara mukavuga ngo reka dushime Imana reka duselebre iyo myaka icumi iyo communication nziza kuko icyo gihe iyo ikindi kintu kiba muri icyo gihe bishobora kuba bibiri hashobora kuba mu mwuka mubi ariko hashobora kuba munonone yo hamwe n'Imana mubiba mu ishuti kaba mu bushuti ushuti nkeka simbizi sinabivuga kuko burya nta wivuga ariko abantu twabanye wenda mu Bwongereza abenshi ubu turi kuganira bishimira imigisha Imana yaduhaye baratubwira bati ni ukuri mwaturaga icyitegereza gihe twabwa natwe dufite ibindi bigeragezo turi kunyuramo twari ukuntu mwifashe muri icyo cyanyu ariko bikavuga ati niba Olivier na damu we bashobora guseka bakagaragara baguwe neza nanjye iki nakinyuramo natwe rero muri icyo gihe cy'iyo myaka icumi twa ni ukuri twari tugiye gushima Imana no guselebura ubwo buzima twabayeho turi kumwe nawe mu mahoro bitubera umugisha twumva kabisa turaruhutse turangije dufata umwanya dusura abavandimwe turataha twafashe nk'icyumweru na kirenga turataha turabwo tureka twongere dutangira ubuzima ikindi kandi burya muri icyo gihe nk'icyo ngicyo mura hari utuntu usanga muba mutaranaganiriye kubera utuzi akazi niba njye nkunakoraga kuva wenda 6 kugera yindi 6 saa kumi n'ebyiri ngo nyine saa kumi n'ebyiri nawe akaba yakoze akageza saa moya n'igice hari mufata umwanya wo guteka gutunganya usanga ubuzima butabemerera
kwisuzuma kuganira ibyo mwibagiwe kuganira mu bihe bya mwagiye munyuramo ibyiza ko cyane cyane byari bihe byo gushima Imana kuko nasanze harimo imbaraga mu gushima mu gushima ushobora gupfukama cyangwa se kwicara singoma kupfukama ugatangira ubwo gusa ngo Imana ndagushima nta n'ikintu ubumva ufite cyo gushima ariko watangira ku kubirondora ugasanga ni byinshi cyane byinshi none bigatuma icyo kigeragezo kitaza ngo gihume ubuzima bwawe bwo kubaho mu bundi buzima busanzwe bwo guseka bwo kunezerwa bwo kwishimana n'abandi icyo ni kintu rero cyane cyane cyatumye tuhangarika twenjoying kabisa dushima Imana ahituvanye na ahitugejeje ntabwo byari byoroshye imyaka 10 biruzuye imyaka 10 biruzuye ubwo niko mwana suraga mu Rwanda amafamiye ese muri famiye bwo imiryango yabyakiraga ite imiryango n'ukuri yaratwumvaga bakagerageza gutanga advice kuduha advice zitandukanye simwagiye kwa muganga noneho hari n'abari bavuga bati okay mwebwe kabisa muri abarokore bari kategorike cyane subwo ngo ntago mwagenda kwa muganga kwipimisha ngo murebe n'ukuri bakatuganiriza nyine kuri technology igeze zitandukanye bose ba trying to help kugira ngo ariko nta uduhutaza rero muri ibyo bihe byose bakatwe encouraging bakaduha makuru ibyo twagerageza bimwe y'inkunda buri gihe imyambi yose kubisengera bimwe washaka no kugira ngo ubigerageze ugasanga wenda ntibihunahura mwanya ntuboneka cyangwa se wenda igihe bigusabiye kugira ngo ube wanabitekereza wari utaritegura mu mafaranga so ibyo byose bikagenda bigongana n'ibyo wowe wumva washaka kwikorera wumva iyo ubwo buryo bwo kwirwanirira kabisa burangoye gufata ariko ndashimira cyane famiye zanjye kuko kuri kote zombi wabonaga twaraganiraga kuba dushakira agasolisiyo babona ko yaduhesha umugisha buryo umutwe umwe wifashe gusara so bakagenda baguha ideas zigufasha ikindi noneho iyo wajyagayo nabyo byari byiza byo guhindura mvironoma kugira ngo ubwane n'umuryango mwisekere munezerwe aha hanyuma mwageze igihe navuga ngo mutangire kwizera ko igisubizo gishobora kuba kigiye kuboneka ariko ntarahagera nk'umuntu usenga umuramyi umuririmbyi mwageze igihe kirekire cyo kubana n'Imana wigeze ugira iyerekwa nibura rimwe mu buzima bwawe muri iyo myaka 12 yari ishize mutabona uyu mugisha nibura werekwe ko hari ikintu kigiye kuba cyangwa se ugira inzozi zisa naho zikwereka ibingibi mwabonyeje wundi kabisa icyo kintu nicyo kintu nakubwira ngo cyampaye ibyiringiro urumva ni iyo revelation ni iyo hishurirwa Imana ikuganiriza genera senze ndasenga one day okay nkajya mbona afite abana pe aya ndota nkabona yerekwa mfite abana ariko rimwe kubera ko nyine nsengera muri Zion Temple mbona umuyobozi nyine w'itorero rya Zion Temple mbona potre yitwaza mwiyerekwa mbona araje mwiyerekwa fukamye ndi gusenga mbona yinjiye ahantu nasengeraga arambwira ngo Olivier ngo makuru yawe ngo urajya ngo usengere iki urumva ikintu cyahise gisohoka mu kanwa kanjye nahise mubwira ngo umwana ariko mwiyerekwa ahita ambwira ngo icyo cyihorera ngo Imana yaracyumvise mpita nshidukira hejuru noneho amayerekwa iryo ni ryo ryongeye kongera kuba foundation kuko nari narasinze nkabona abana noneho hakaba nk'igihe ndi mu itorero hasanga
mudamu kanaka ya rose madamu atwite undi none nkajya kumva n'umuntu uri inya uri mu Rwanda ya nkasanga n'uno hari giye message zimana ukicya rimwe hari nkavuga na ibyo bintu narabirose gihe kirekire urumva ntabuga wenda ni wishi yange sibyo wishi ibintu tegereza nabyo ariko iyo yaraje imbera foundation cyane kwera ko wow ari message zo kumva kabisa ni ni imana ibikoze ariko noneho challenge maze kugira iryo yerekwa ngira ngo narigize ngo niba nibeshya nagize ngo demi-17 ku buryo ngira ngo ni muri demi-17 kubera ko hari indirimbo imana nishoboza nzayisohora kubera ko urabizi ibintu by'amavideo n'ibiki muri iki gihe birasaba cyane ubufasha maze kugira iryo yerekwa noneho mbura isengesho nsenga ariko ubwo hagati aho hari itsinda nyine nakubwiye ko ryo mu byo mubinginzi ryacu bari baravuze ati ntituzaceceka ku gusenga kugeza Imana igihe basubirije ndiba ko nagiye mu itorero ndababwira nti please ndagira ngo nshime Imana madamu abantu bose bagize ngo madamu aratwite kuko inarabyumvise ndavuga ni man nanjye ngiye guhagarara kuri iki kintu kugira ngo nkwereke ko nkwizeye ngiye gutanga ishimwe mu itorero na mverope yo kugushima ku mana umpaye urubyaro so ndanuye bivuga mu itorero kubera ko hari igihe iki cyose wabaga uri kuramya cyangwa se igihe cyose wenda burya nyine itorero ni famiye umuntu wese ukubonye ko nyine na madamu turi friendly cyane niyo turicaye n'abantu tuba duserezanya si umuntu wese agahita yatekereza ko ndafite abantu akuntu agasa nk'abagugiriye impuhwe nubona ko nicyo kintu ushaka ko kirangira ushaka abantu ko babona ko turi normal turi abantu bakeneye kubaho badakeneye impuhwe zo kutwumva ko ni byiza kudusengera ariko mwikwibombarika nimutubona ngo mutegere ngo hari ibyo tugiye kwangiza ari umutima ni uko shima Imana kwiguhaye urubyaro utararubona ntararubona yo inkuru none yitwa rubize madamu arubize yaratwite biba kimomo nyine ko wapi ibyo ntibyaba bakurarangira sabe nibwo rero nagiye iyo ndirimbo ntabwo ndayisohora ariko yitwa ku munara ndasenga mbwira imana ni se mana bya bintu se ni bite imana iti mpa chorus y'indirimbo ni ijambo riri muri haba kuki ngo nzahagarara ku munara ngo ntegereze icyo imana yavuze ngo kuko ngo naho byatinda ngo imana izabisohoza kandi hanyuma ngo umukiranutsi ngo azabeshwaho no kwizera kwe so mpita numva ko imana ni bose urumva ntabwo nongera kwibaza igihe ngiye guhagarara ku munara ntegereze uhategerereze mategerereze ikindi ebana ngiye gukorera imana naho niho navuze ni mana niho nafashe decision naba mana umpa abana utabamo nzagukorera simpfa nawe n'abana birarangiye of course ndabizi ko ku mugore wenda bitari birangiye ariko nari ngeze ahantu mvuga ngo mana urukundo wampaye rw'abana na madamu wampaye n'abana twana kwa adapta inzira we waciyemo uri imana yigaragaje mu gihe cya Sara uri imana twari dufite inshuti hari inshuti yabaye hafi cyane na madamu iramvuga iti imana yangiriye neza amaze imyaka 16 nawe ibwo imana bitangiye kumuremamo ibyiringiro ambwira ntugivinga apu nurungi madamu yatangiye kumbwira abana n'umubwira please twe kuba
tutekereze ubuzima tubafite cyangwa tutabafite, twemere inzira Imana igiye kuducamo, niyemera ko twa doctor abo ngabo bw'Imana nabizaba yarabateganyirije kuba bacu, ni reka aho kabisa sabe niho navuze ni ngiye guhagarara ku munara utegereje. Ikindi nayo ifite ukuntu buriya sabe Imana ikubwiye isezerano urenge ureke kuyifasha, kuyifasha ni ukuhe, ni ugushaka kuyifasha ngo ese izabigenza gute, izaca hehe, izanyura mu zihe nzira, ibyo nabyo birakuvuna. Ariko se naha se nzabyara gute, se bizanyura aha, nabyo bira ndumva ndafunze pe. Urategereza? Ndategereza. Igihe cyaragize rero mubona igisubizo, umunsi mwakira icyo gisubizo byari bimeze gute? Sabe ikintu cya mbere urumva ibintu by'Imana nyine igiye gukora irabanza ikakwereka akariyo ndenge no kurata indege, kuko nagomba kuza ari samedi hari lovente muziko rukudomo yahangaha yabaye lovente muri match ngira ngo twabonanye nko muri juin nuka neza ni mu juin cyangwa indege Rwanda yewundiza mu Bwongereza kwa kabiri, kwa kane no kwa gatandatu. Noneho Rwanda iyo kwa kabiri iraza nge ngomba kugenda kwa gatandatu, kwa kane nta yari ihari. Noneho ubwo mvuga ngo ngomba kuza baravuga ngo iyo Lovent ya 21 yabaye cancelled, no mu Bwongereza nabwo twari tugiye kwinjira lockdown yari yatangiye. Numva mbuzaho nkwirwa, naguze tike ariko ngiye kumva umuntu arambwiye ati ariko wabirebye nabi ntago lockdown ntago iraza kuba midnight, hazaba ari kwa gatanu mu ijoro. Ati rero reba hari igihe Imana wasanga hari Rwanda yishyize wenda nk'indege iri special ku bantu bashaka kutabasho, njye kumva numva iyo ndege irahari, n'ibyenda by'imyenda nari nabivuyeho nashatse kwikora stoke, ariko madamu yari yaje ari ino sabe njye kubona mbona Imana uje Kigali iciye ako kadirishya. Muri ako kadirishya rero ni Imana yaduhereye umugisha ngeri no mu buryo buri kabisa, nabwo ngo ni Imana niba Rwanda sinzi undi muntu wenda wari ufite wari umunyamugisha nkanjye yashyiriyeho iyo gahunda, ariko nzi ko mubashyiriye mu gahunda nanjye nayo ndimo. Nuko Imana rero naho yaduhereye umugisha noneho igiye kuduha, ndibuka madamu ararota nawe agira iyerekwa turyamye turi gusenga, hawe ngo arambaza ngo sharambwira ngo sheri ngo ngize inzozi ngo mbonye umuntu ngambwira ngo twari tugiye muri konseri ngo arangije ngo mpatike ngo arambwira ngo ariko itike wowe humura mada ngo itike wowe ngo nguhaye ngo irinjiraho abantu batatu. So ayo birwa ibyo ari by'urumbu ibintu bya konseri na tike narangaje Imana just funny. Ariko njye mpita mubwira nsha ko wasanga Imana idukubiye gatatu. No muri cyo gihe nanjye cy'amazina nabonaga nagiri yereko nkabona abana batatu, aho nabona abana batatu nkabona n'abana nsanzwe nzi, sibyo mu igrize basanga mu mayesikariye, kumbe muri bo harimo n'amazina Imana yampaga muri ayo mazina, nicyo ndokunsenga ariko nagiye mbisobanukirwa ntaguciye mu ijambo gatoya nsubiye inyuma bya bindi wabwenda kugira ngo kuko ndagira ngo bifashe umuntu kubisaba ibintu byo kwizera. Njyewe mu bana afite ni muri demir onze nagiye gutya ngiye kumva numva ijwi numva mu ijwi ndanikanganya birwa ariwe ikintu cyari ngo nzaga umwana w'umuhungu uzamwite gutya muri demir onze ndikanga ijwi raribura kandi nari ndi gukora
ndacanganyikirwa so none inamaze mu ibyo bihe muri ibyo bihe byo kubya ugera ukabotera ariko ndabitekereza cyane so utanamenyereye kutangira no kumva iryo rwito tari birancanga ariko ndari nota ndibwira madame wanje ndibwira na pasteur ku buryo mu gusengaga twararimesha ningaga noneho ngarutse ako kanyine aho ngaho wabwiraga wow batubwiye ngo doktora atubwiye ati abana batatu byarananiye ku amaranga mutima byarananiye kuyajera kuko hari igihe umera nka electricity hari igihe ubura icyo donc ubundi ndemosiyoneri cyane ibintu byose binshimishije ndarira cyangwa se ariko niyo mukuramya yo ndamya nuko ariko nabaye kufatwa nka electricity madamu wanjye we birarenze kuko urumva ni kuri we ni ikintu bivuga isi yose bivuga ubuzima bwe bwose kuko nkunda abana ariko barabakunda birenze byasabye ko tuva kwa dogiteri bya bihe bya korona tutegerana ariko yaramuhowe aravuga ati humura ntago ndwaye rwose aravuga ati imana yanjye ati mva nirinze nyinshi iyi ngiyi yo banza nyitwa murahoberana turahoberana ibyishimo biraturenga noneho rero turaza mu rugo turabwira ibintu bajya bavuga rero ngo ntimugaserebure burya iyo wanyuze mu bintu nk'ibyo ngibyo uhita uvuga uti reka ni gutanga inkuru haracyari kare dutegereze inkuru si uyu nkuru turayimanajinga iyo ndi kwa musanzire wanjye turicecekera ariko hahita hatangira ikintu cyitwa gusenga none abanza amasengesho nasenze kuko nabasengeraga buri munsi nk'abasenyi kandi abasengera bose mbavuga amazina ko numva ku Mana nyobora abasengera kabisa nkamurambika ikiganza ku nda ya madamu saa cyenda njye nawe tugahaguruka kuko twumvaga oke twashimye Imana tuvuga Mana igisigaye none kugira ngo basohoke gusa Mana uyu mugisha ari ijambo ivuga ngo wowe utanga gutwita ni nawe utanga kubyara tubabarire tunyuze muri kino gikombe pe aba bana bavuke bose kubera ko abana batatu burya barimo na risque risque kugira ngo avuke kandi ntabwo tukiri batoya cyane ku buryo uvuga uti nk'uko izo zose ubireba ukareba ku myaka tugezemo ibi byose ukavuga uti hasigaye naho Imana ariko yari overjoy noneho uratanye indi itangiye twabonanye madamu atwite cyangwa yari atwite uri mu bantu bamubonye ngira ngo Robert we yabyibuka kabisa twabonanye atwite ariko abantu benshi nari narabicecetse numva ashaka kugira ngo kabisa nzabiserebure ngira ngo binasohoka ntago rwose nabishyize kuri media nabishyize kuri Instagram yanjye ariko ngira ngo ni Imana yagira ngo hari igihe ubwo butumwa bwa bwose ngiye kubona nyibona mu gihe ngiye kubona new times ngiye kubona ndabamaye mbona banyohereje amalink nanjye ntazahantu byaturutse ariko sabe birenze uburyo wabisobanura ngira ngo ni inkuru ya mbere cyakoza ashize nk'akwezi nibwo twabwiye mama tubwira abashumba tubwira abantu close family kugira ngo banadusengere ikindi noneho bigize hagati ugeraho ukavuga uti ibi bintu urumva twari turahangaha ari njye akazi kari nagahagaritse ukeneye n'abantu noneho bakubera hariya sibyo kwitegura imyenda y'abana batatu najyaga hariya muri shika wagura seri ya dutatu ukavuga uti se wowe urabizi bahita uvuga uti karabaye tubwira abantu dutegura kugira ngo nyine dutangire kwitegura noneho kabisa
none nibi wabonye nyine Olivier ni nkwishimishije iwawe na madame mumeze gute rero mu rugo nabana batatu bameze neza igishimo mwarabimanaginze dukwarayimanaginze kurera batatu bakiri bata ntago byoroshye ntago byoroshye ariko ni umugisha ariko ni umunezero nuko nta ntago myumva madame ntabyumva umunaniro ntuwumva icyo kintu cyo gufata gutera uyu mwana uri kumukorera ibyo ukeneye byose nka papa we nka mama we ntago abona ukuntu bisobanura ikintu cyose cyo kuri bo kiragushimira no kurira kwabo kuragushimira wumva nyine kuko wakeneye amarira ayo marira ni umunezero nuko kwibutsa ko Imana ikora uko ikindi kintu nigiyeho kuko ibintu byose mbibonemo revelation navuze mbonye abana nahise mbona ukuntu Imana idufata nahise mvuga nuko turushye Imana nahise mvuga nuko nguku idushyira mu kiganza rimwe na rimwe tukiyanduza igahanagura tukarira igahoza so nahise numva nakiriye ubwo buntu n'urwo rukundo rw'umubyeyi wewe umubyeyi yabyumva kandi ndasabira Imana ngo tujya guhura muri iki kiganiro navuze ngo nzumva abandi benshi bazumva kino kiganiro Imana nabikabibuka rero ndizera ko nyuma y'iki kiganiro hari abandi bazaza kukubwira ati sabe kumvise ikiganiro cy'uriya mubyeyi natwe tukorwaho none Imana nanjye yarasubije ndabyizeye muzabikore uraza no kubasengera n'idusoze ikibazo nkubaza cya nyuma Olivier isomo rikomeye wabikuyemo n'uburyo n'ubutumwa bukomeza abandi ushobora gusanga atari n'abategereje urubyaro bategereje umugisha mu buryo butandukanye bategereje igihe kirekire kumva ijwi ry'Imana cyangwa se kuyibona yewe mwarayibonye ubutumwa bukomeye wabaha ufatiyemo ni somo rikomeye wabyigiyemo gutegereza imyaka 12 ni igihe kirekire ubutumwa bwa mbere nabwo ikintu cya mbere sabe ni Imana kuba centre no kuvuga ngo Imana niyo ngize ibuye rikomeza ifuruka nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo n'umuntu Jesus Christ ni ibuye rikomeza ifuruka n'ukubakira ku Mana kubera ko Imana itanga amahoro atagomba kuba amahoro itanga umunezero atagomba kuba umunezero iyo ubonye ugiye kuba kujegajega hari ukuntu ibigenza kugira ngo udacika intege icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri ni ukwihangana muri ibyo bihabamo kudevelopa kwihangana utegereje nabifataga nk'ikintu kimeze gutya sabe wari wabona nk'iyo ukoze exercise tuvuga wakoze cross cyangwa se uri kuzamuka umusozi wawe uzamuka ugera aha ngaha ukareba byibura aho ugeze ushobora ahantu ushobora kubona noneho ukareba uti ni isubira hariya ni kure kandi n'ubundi ndaza kongera muzu uzamuke so kwihangana rero kugutuma uvuga uteba naho ngeze ndaresista sindi burebe inyuma ngo subire inyuma ariko fazari ndapo gato nongere yishyiremo ka energy niba utegereje senga niba byanze hamagara igikundi musengane niba bikomeye va muri environment ituma utekereza cyane gato ariko kwihangana ikindi no kwizera kwizera kurageragezwa kandi kwizera burya kugenda go nakura kwizera ntibivuga ko udashobora kunyeganyega na Abraham yageze nubwo bamwita ngo sogokuruzaho kwizera arahantu yageze ashaka gushukura shortcut ajya kwishakira Isumaye umugore yamubwiye ati gose urabona imyaka tugezemo ngeze mu ijana kandi ari sogokuruzaho kwizera kurageragezwa ariko kuratsinda buri gihe nyine iyo uhagaze mu ijambo ry'Imana ikindi ni kuko kabisa nabwira umuntu ngo ntuzabivemo ntagukwitinga nta kuva mu bintu vuba ngo witotombere Imana ngo witotombere Imana ureke kwitotomba n'uburozi kandi mu kintu cya mbere wanga kuroga ni wowe
biroga wowe bikaroga urugo rwawe cyangwa bikaroga icyo cyo gutegereje icyo ari cyo cyose ugasanga bizanye ugusharira muri wowe kutari ngombwa ndumva ari ibyo bintu bine navuga ikindi nukuri ari ni ngitaka ari bwo buryo bwa mbere cyane cyane nk'umuramyi kuko twese tugomba kuramya Imana ntago ari uko ririmba gusa ariko urwego rugera rwo kuramya Imana burya kugera hano kuramya Imana igihe Imana wiramya nta kindi kintu yishakaho atari kuvuga ko yakwishyura inzu atari kuvuga ko yaguhaye urubyaro aho kuvuga ngo mu bumana bwawe mwami nakiri ibyawe byose ndakwiringiye ndakwizeye urera urakiranuka uri Imana ikora ibirenze nzakuramya gutyo kandi ibyo uzampa nzabigumamo neza ikindi navuga wenda nacyo gikomeye muri ibyo bihe cyamfashije cyane cyane nk'ukuramya no gushima iteka gushima ashima ibyo mfite nkashima nkahora nshima nkahora kugira ngo mu buzima bwanjye mukomeze kubona ibyiza Imana ikora bituma inkomeza guhagarara numva ari muri macyaro twavuga niba ari byo ikintu nsorezaho rero nk'umuntu wagira ubwo buntu nigeze kuganira n'umuntu witwa Yanga yakize kanseri mu buryo navuga ngo byakozwe n'Imana kuko nta muti yatewe uretse kemo yagiye akorerwa mu gihe yari arindiriye kujya muri South Africa kubagwa no kugira ngo bayishiririze burundu akikuzanye gishaka ubushobozi agira iyerekwa ko yakize ajya kwisuzumisha asanga yarakize nawe twagiranye ikiganiro asoza asengera abantu barwaye kanseri nawe afite ibyo bibazo nifuza ko usengera abantu bagitegereje yaba bategereje urubyaro abategereje akazi abategereje cyo gutegereje icyo ari cyo cyose utegereje ijwi ry'Imana ndashaka ko Olivier abasengera nicyo navuga ngo kiri busoze iri sengesho ikindi n'abantu hari ikiganiro bakomeze bafashe uyu muryango gusenga no gushyira mu biganza by'Imana bari bamarayika batatu baje mu muryango wabo amen yego mwami Imana ndagushimiye kubw'ubuntu bwa n'imbabazi zawe uri Imana ikomeye kandi uri Imana ikiranuka uri Imana yatweretse ko ntacyo utakora ku myaka 12 waduhaye umugisha w'abana batatu mwami umutima wanjye uremeranya urumva ububabare bw'uwo mubyeyi maze igihe ategereje b'urwo rugo rumaze igihe rutegereje urubyaro bw'uwo muntu uri kwibaza ngo ese Imana yangira ihehe bw'uwo muntu uri kuba ngo ese ko bitinze bw'uwo muntu uri mu bitaro avuga ngo Mana ko ntinze mu bitaro bw'uwo muntu wese mwami utegereje muri aka kanya wewe me ko tugaragara muri kino kiganiro nanjye ndakwinginze ngo mwami Yesu Kristo wankoreye ibi ngibi ubikorere mwene data ubikorere umumama ubikorere umupapa uri kumva kino kiganiro tuzumva ubuhamya bw'imirimo ikomeye mwami Yesu Kristo ijambo ryari ryarimbwira ngo ntago uzasangira icyubahiro n'umwana w'umuntu wihesha icyubahiro kandi ijambo ryari ryari tubwira ngo nanone ngo twatsindishije Satani ubuhamya n'amaraso yawe Yesu Kristo ongera ugira undi muntu uremera ubuhamya nk'ubwo wandemeye ongera ugira undi muntu ukorera igitangaza nk'icyo wadukoreye natwe tuzagushima kandi tuzavuga gukomera kwawe tubisenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.